Abo baturage bo mu kagari ka Musenyi mu murenge wa Musenyi mu karere ka Bugesera baratunga gatoki umuyobozi w'umudugudu wa Cyeru bamushinja kubayobozi inkoni. Baravuga ko nk'iyo umuturage aketswe ikosa uyu muyobozi azana n'abanyerondo baje kumufata akabanza kumuhata inkoni akamwumvisha, ndetse umwe muri aba nagaragaza ko uyu muyobozi yamwambuye uburenganzira bwo gutura muri uyu mudugudu ayoboye aramumenesha. Mudugudu wa Cyeru rukundo Rukunda arakubita n'ababarira n'utwita n'umwana. Rukunda araza nta nubwo akomanga ahita sunika urugyinjiro yitwaza ngo ni umuyobozi. Ubwo yaraje ansanga mu nzu mu buriri, ndamubwira rero Rukundo njyana gakeya niyambarira agatenge hejuru y'iyinda. Yahise yitonda yari ari kumwe wa mugabo w'inyera gutaba yari kumwe na Noheli n'abandi n'abandi. Arangije ahita yaka Noheli inkoni ahita yizinga ku maguru yenda yizinga mu mugongo arankubita asanga mu nteka aracyatura urushyi rwiza aranyongera urundi ngo niko ndimo ndaburanira ngo umugabo wanjye ngo ndimo ndavuga amafuti. Barankubita banyambura ubusa barankubita ubuntu bumweretse hano ku maguru yanjye wakumye. Ibi ntabwo ari ibi bibizi n'inkoni z'ubuyobozi umuyobozi w'umudugudu Rukundo n'izindi nyeragutabara bari kumwe. Cyae ngo nari nararanye n'umuntu nanzuje uwo mudugudu niko ameze. N'ubu ngubu yanyirukanye mu mudugudu we ngo ninyene ngo njye kuba ahandi. Ndamubaza nise ndimo ndaziriki ngo wicyo uzira ngo nuko ngo watunze ngo umugore ngo witwe Makiri. Ibi kandi ngo byiyongera w'iterabwoba bashyiraho nk'aho hari uwo ngo aherutse gusanga mu isantere akamubwira ko yandikiwe amasasa 5. Yarambwiye ngo nandikiwe amasasa 5 kandi ngiye si ngo ndi igihazi. Urumva umuyobozi w'umudugudu wa Cyeru aravuga ngo ngiyewe ngo nandikiwe amasasa 5. Abantu atoje bose bari bahari babyumva. Ndamubaza ngo ngiye nandikiwe amasasa 5 kubera ko nagize nti. Aburikira ugisubiza akavuga ngo ngiye ndabikubwe nk'umuyobozi w'umudugudu ngo wandikiwe amasasa 5. Arabimubwira naye nicaye kwa boss. Yaraje amureba nk'uko yari yicaye nk'ahanga ati wowe wandikiwe amasasa 5. Nyini base nawe nk'umuntu babwiye ngo yandikiwe amasasu 5 mu ruhame rw'abantu kandi siyiba kandi umva uyu mugabo ni umugabo aranitonda. Rukundo Fideli umuyobozi w'umudugudu wa Cyeru uvugwaho gukubita abaturage arabihakana. Nanjye ibyo nagiye ndyumva uko nguko nk'uko urimo kubimbaza nanjye nabyumvanye abantu. Ndimubwira buriya ngiye kukubwira ngo nzakurasa mbafite n'umweto nzakurashisha. Ni mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Musenyi bwo buvuga ko bugiye gukurikirana iby'iki kibazo. Gasirabo Gaspar umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge twavuganye ku murongo wa telefone. Iyo ntabwo nyine bari imiyoborere ntabwo ari dusanzwe rero hari icyo byaba ngombwa ko hari ibyemezo bifatwa akabibazwa rwose ntabwo byaba bityo. Ariko uko byandera kose ntabwo biri bugende tutabikurikiranye turamenye ibyo ari byo aho dusanga bikwiriye turahafatira ibyemezo. Icyo ubuyobozi bwibutsa abaturage ni uko ihohoterwa iryo ari ryo ryose riba ritagomba gucecekwa, cyane ko ubunasanga hari ingingo z'amategeko zirihana ko nk'iyo byabayeho umuntu agakubita undi hatitawe ku mwanya yaba arimo iyo uwahohote watanze ikirega bikurikiranwaho byamuhama akabihanirwa. Dieudonne Nshimiyimana, TV1.